Muraho, mi Patrice, ndo umurezi. Turashimira abafatanyabikorwa b'abatijo ni kuba bakubakiye ubukarabiro bugezweho. Abana bacu barakaraba birinda Covid. Mwarakoze, bye. Muraho, nitwa Joy, ndashimira abafatanyabikorwa bacu ba World Vision, baduhaye inkunga y'amahugurwa, baduha imbuto ya kijyambere, turahinga tureza, abana bagiye ku ishuri twarabatangiriye, twatangiye na mituweli zabo, mwarakoze, twasaguriye n'amasoko, bye mwese. Muraho, nitwa Solange, ndi Sekretere w'Umurenge wa Kiramuruzi. Turashimira abafatanyabikorwa ba World Vision bo badufashije kubona amazi ariko twaba dufite ikibazo mu tugari tumwe na tumwe akagari ka Gakoni n'akanyabitsindu batabasha kubona amazi tukaba tubasaba ko mwadufasha utwo tugari natwo tukageramo amazi murakoze murakoze baterankunga bacu beza mura